Okay guys, nizere ko mumeze neza. Mbanje kubashimira, reka mbifurize ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe, kandi nawe niba utarakora subscribe, ndagushishikariza gukanda kureba hasi handitse subscribe, ugakanda subscribe, ugafungura n'inzogera kugira ngo hatazagira ikiganiro cyongere kugucika. Uyu munsi wa none rero nabazaniye inkuru ishobora kuba atari ubwa mbere yumvishe, kuko iyi nkuru imaze iminsi, njye n'ubwa mbere ngiye kuyikoraho. Nari maze iminsi mpuze, ariko ndareba mbona iyi nkuru ntiyancika, ndavuga nti nanjye reka nze nyigeze ku nshuti zanjye. Inkuru iri kuvuga ku muperezida wo muri Burkina Faso bita biri kumuvugwaho, uyu muperezida Ibrahim Traoré, biri kumuvugwaho ngo yagiye ejo bundi, ngo yateze indege, atega zino ndege zisanzwe zitwara abagenzi. Nyine urabizi, hari indege wenda iba ijyana abantu bakomeye, indege ya perezida, ariko we yagiye muri zino zisanzwe zigendamo abaturage nyine bose. Nawe yaje muri iyo ndege avuye mu Bwongereza, nuko ahurira n'agakobwa k'agashinzi, sinabura kuvuga ko ari agashinzi, ahurira n'umukobwa mu ndege w'umuzungu. Nuko uwo mukobwa w'umuzungu atangira kumwiha, amubaza ati: "Ese urinde?" Uyu muperezida aramubwira ati: "Njye ndi umusirikare ukomeye wo muri kiriya gihugu cyo muri Burkina Faso." Ati: "Reka reka," ati: "Wowe ntiwaba, uko nkubona rwose nawe ndabona bitavamo ko waba umusirikare." Nuko bakomeza kugenda baganira mu ndege, ariko uwo mukobwa nyine nawe nyine ntiyari abizi ko ari umuperezida. Perezida nawe Ibrahim nawe aramwihorera, yicishiriza make, icyo bita gucisha make. Aramwihorera, akomeza yicisha make, baragenda, bagenda baganira n'uwo mukobwa, bagenda baganira, ariko amasaha agenda yicuma. Ntibyatinze baje kugera ku kibuga cy'indege cyo muri Burkina Faso. Bahageze, indege iruruka buke buke nk'ibisanzwe, indege iraparika. Abaturage ba mbere barebeye mu kirahure, barebye hanze ku kibuga cy'indege, babona hari imodoka zitwara nyine abantu bakomeye, ziriya modoka z'imikara, babona hari imodoka za gisirikare, babona ku kibuga cy'indege hazengurutswe n'abasirikare. Abantu baratangira nti: "Se iki gihugu cyaba kirimo intambara? Ibi bintu byashoboka gute? Nese ku kibuga cy'indege haje kurirwa n'abasirikare bakomeye gutya?" Wa mukobwa ari kumwe na perezida, ari kumwe na Ibrahim Traoré, amubaza nti: "Se hano byaba byagenze gute?" Ati: "Nk'uko nakubwiye, ni njye ndi umuntu hano ukomeye." Umukobwa yanga kongera, yanga kubyizera, ati: "Reka," ati: "Nabyizera ute?" Indege ko yururutse, yaparitse gake, buke bukeya, barakingura, barangije babona umusirikare arinjiye, ageze imbere ya Ibrahim Traoré aramubanira. Amubaniye, wa mukobwa atangira kugira ubwoba. Traoré baramusohora, bamushyira muri za modoka z'icyubahiro nyine, barangije bahamagara abasirikare, bahamagara wa mukobwa yari kumwe na wa muperezida, bahamagara wa mukobwa wari uri kumwe na perezida, ati: "Tiva hano tugire ibibazo tukubaza." Wa mukobwa atangira kugira ubwoba nyine, usamo nyine kugira ubwoba, asa nk'utangira kurira nyine, amubwira nti: "Vayo, nta kibazo," ati: "Ntacyo turi bugutware rwose," ndetse ni utubazo duke dushaka kukubaza. Umukobwa yagezeho nyine aragenda, kuko nta kundi yari kubigenza. Umukobwa baramubwira ati: "Uzi ko uriya muntu uri kumenya ari perezida w'iki gihugu?" Umukobwa. Mukobwa nibwo bamufashe bajya kumufunga.